Tenemoketa netakigenemando yasika rodevevevegenema hayaza kuwa rabirishando hayawaza kuwa rezevegrere tetakige. Abasore barengereye, nta kintu bafite mu ikofi zabo. Batabare Mana, tabara abasore Mana, tabara abasore Mana. Ikofi zabo zambaye ubusa Mana, batabare Mana, batabare Mana, batabare Mana, batabare. Turabashimiye rero mwebwe mudahema gukurikirana Prophet Samson YouTube channel yacu. Yego. Ehe, twakiriye noneho umukozi w'Imana bita Prophet. Paradano paye menego. Twakira umukozi w'Imana bita Prophet Imana ufite ishimwe amavuta, yego usengera abantu bakaboha cyane takoka. Tutizimbye mu magambo rero, Yego. turagira ngo nawe abanze abibwire kugira ngo mubashe no kumusobanukirwa abantu bamubonye bwa mbere. Tuboneyeho no gushimira abantu bakoze subscribe n'abantu batarayikora nabo bayikore, Imana ishimwe. kuko iyi channel izaza ibagezaho ibintu bijyanye Payanamo okika n'ibikikapa. Tuzaza tubagezaho ibintu bijyanye no kubohora, kandi twishimiye ko Yesu mudukurikirana wera. cyane, mukaduha na comment zanyu Asaka. zirakenewe. Subscribe nibwo bufasha bwanyu tubasabye cyane cyane. Rero turakwakiriye rero Prophet Samson, ugira ukigezaho abantu ababoshe wabohore, kandi turabizi ko ubishoboye, nanjye ndakunda. Epa takigene matora nene waya jegemo. Imana ishimwe, murakoze kutugira icyizere. Hallelujah. Nitwa Samsoni, Profete Samsoni cyangwa Munaziri wa Mungu cyangwa Chombo cha Bwana. Ndi umukozi w'Imana, Imana itoranyije, Imana ihamagaye kugira ngo tubohore imitima y'abapfu. Sheketakaya bayasika ya binifo. Hanyuma nkaba ndi umukozi w'Imana, naratoranyijwe, nkorera Imana, sinkorera abantu, kugira ngo Imana icyubahiro cyayo kizamuke. Nicyo kintu Imana impamagariye. Urakoze Bosco kutugirira icyizere ukatugarura kuri kamera kugira ngo tubwire abantu ko imbohe zibohotse n'abarwayi bagiye gukira indwara. Yesu aguha umugisha. Ene mandara sakaya bayafo mana dekete motayi. Ndakumva data, ndakumva papa, ndakumva Rohini, ndakumva dayi, ndakumva Jehova. Heneketa hayaza kuwarabri hadone sansoma hayaza grere shayinimo hatimando yasire hatiniminigo hatimana de grere hayawasa kuwa yabini neta kikenema ha. Ndakumva data. Yesu, reka senge tenemoketa netakigenemando yasika rodevevevegenema hayaza kuwa rabirishando hayawaza kuwa rezevegrere tetakige menegrere shando hayaza grere shandima hatiyere mogene hatirezegrere hatiwadobe tayiwazaguwa ha redebowa shetakirerebo hatireze debone hatuwiteka Imana hatukwavuze hati ndengeye ubwoko bwanjye heneketiredevo hatireze regrere shandoma hati yemwe bwoko bwanjye, hati mwarasenze, hati bamwe mura ntabwo bihinduka, hati ariko ndi Imana yumvise. Mararara shekere bone tayini hati gereza ndoma hati reze degerere shandoma hati Mana de sansoma hati vuganye n'abarushe n'abaremerewe, hati ndi Mana imeregrere, hati manutse kubarengera, hati nikiri yene tekere bone tayini hati Mana regrere hati kabwira dorome hati yewe dezege hati Mana yaguhaye umugisha, hati urarya uribagirwa, wibagirwa umuremyi wawe ndetse uragusubira inyuma, hati niki gitumye hati wibagirwa, hati niki gitumye hati wibagirwa ko Imana ariyo yaguhaye umugisha. Rezeve kire dutayini hayiwaza kuba my guy hati we rezevegere hati we skansomando hati wini mangaya fobe hati kumana detayini hati tangaje ibi hati ravuze ngo dorome hati mini drase my grome hati izuba ritararenga hati ndengeye intore zanjye hati ndengeye hati intore zanjye hati nizinakira hati ku manywa na nijoro hati yemwe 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 hati yemwe ndushi hati namwe baremerewe hati niki kibateye ubwoba. Ye. Mararasako, hati nawe hati umaze igihe kirekire, hati wihebye, hati manda yaseka, hati waraguye, hati ndetse rereme, hati wumva ko Imana itakubabarira, hati niwasambanaga, hati usigaye usambana, hati niwagwaga regrome, hati ibiyobyabwenge, hati usigaye ubinywa, hati Yesu amanukiye kukurengera. Hati mana shakowa, hati hari regrere shandoma, hati rezadrayi, hati hari we demora, hati vuganye na Irani, hati ukurikirana uru rubuga, hati yewe Irani we, hati Imana iragutabaye, hati yewe Irani we, hati Imana iraguraguregrere, hati irakurengeye, hati kandi restansoma, hati amazina yawe, hati Imana yakuye mu gitabo cy'abarimbuka, hati yashyize mu gitabo cy'ubugingo. Nedebayasakowarabababayenegereresha, hati rezebone tayimigando, hati mana de paya, hati rezegerereshandomayi, hati niwumverereme, hati mvuganye na Jean Claude, hati ni Imana imutabaye, hati ukurikirana yaca n'ubwijishwa, hati ndetse bucece, hati ukavuga ngo Mana, hati nanjye umukozi w'Imana, hati numvise ibyo asenga, hati umutima wanjye urabohoka, hati Mana nemangarasi karabone, hati yewe nawe wari wihebye ubona umugabo yagutaye, wareba hirya ukareba hino ukabona nta nzira, hati Uwiteka akubereye inzira. Notekeri benigrome, hati mana de sansomando, hati wezegerere sansoma, hati mana de sansoma egeme, hati gusenga kwanyu kumviswe, hati kandi kwageze ku Uwiteka, hati Uwiteka Imana nyiringabo, hati Uwiteka Imana Donayi, hati hari icyo Imana ikoze tobene kirede tanto mayigayi, hati waza gome bayigayi, hati mana rekrere bone, hati wete ko bene kuwa, hati hari icyo Imana iremye, hati kandi ati kuko menegrere, hati rezevogewaya, hati mana de shandoma, hati bamwe bafite amasezerano y'ibihuri, hati barabeshwe, hati rezegrere tayini, hati abandi bajya mu byaha baradirayi, hati barashayisha, hati mana derere, hati amasezerano yasoza, hati kuko menegrome, hati hari abakobwa Imana yabwiye ubukwe nyuma barasambana, hati Imana irababara, hati mbese menegome, hati deretayine gome, hati Imana imanuye igihugu cy'i Burundi, hati Imana ibwiye Abarundi ngo basenge, Imana iravuze ngo yemwe Barundi, hati nimukiranuke cyane, hati kandi musenge cyane, hati Imana ibwiye dobone wayini, hati abakobwa n'ababyeyi b'u Burundi, hati nimurire muboroge, hati Imana yumva amarira y'ababyeyi, hati Imana ibanagane mayigome, hati kuko menegome, hati nimusengere igihugu, hati regene mayigome, hati mwibesha kamahoro ahari, atariko nayo netakire de bone tayini, hati minisasomayi, hati rezegrere, hati mvuganye n'umuntu umaze igihe kinini atarwaye umusonga, hati Imana ndeheve, hati hari ikintu Imana ikoze devesekrere mayigrome, hati ni Imana ikije umusonga, hati ni Imana ikije kanseri, hati ni Imana ikije diyabete tambone mayigande fobe, hati riziminigrere shayini, hati hari ikiminigande kawa, hati hari icyo Imana igukoreye, hati wowe dukurikiranye buri munsi, hati wowe de mayigande fobe, hati udayone mayigande kansima, hati udahema gukurikirana, hati no raye dekrere gro, hati no televiziyo, hati n'Imana iguhaye umugisha, hati dore abantu bari mu birwa bya Morisi, hati abantu mu bigo by'Abarabu batabona ukuntu bavuga Imana, vuganye n'Abarundikazi bari muri biriya bihugu, hati n'Imana ibarengeye taro benekire draye, hati vuganye n'umuntu witwa Sara, hati utirimene grome fobiwa, hati mu bigo by'Abarabu, hati n'Imana imugiriye neza, hati n'Imana imugora amajwi ya kabiri y'urugo, hati warasenyewe, hati usenyerwa n'abadayimoni, hati ariko Imana irakubakiye. Hano watakaya biri sansoma igome, hati nawe de sansoma, hati umaze igihe kinini cyane, hati waratawe n'umugabo, hati ukaryama wenyine, hati detase igome, hati umaze imyaka 2, hati urarukwa n'umugabo ararukwe, hati mu byumba bitandukanye, hati abana begrome, hati kugira ngo batabimena, hati mbese genema, hati ni mayigrome, hati n'icyo Imana idakoze, hati Imana rekene mango ekayibayigo latakaya birifo, hati Imana regrere, hati wezekere mayigome, hati hari icyo Imana ikoze tope enegome, hati Imana de shayini, hati iravuze ngo dorome arawahwayasika, hati wari wayigome, hati Imana dovese, hati mayigrome, hati Imana ikoze igikombe. Yeah! Sheketaka yabayafo hati menegrere shandoma, hati dore kugwa kwa benshi kurabonetse. Rezevekire de tayini, hati abasenga nimusenge, hati ababyeyi muhangayitse, muhangayikishijwe na minerval, hati Imana itanze minerval, hati Imana itanze ubwenge mu bana banyu, hati Imana ibahaye icyerekezo. Hati yewe mama, hati maze igihe kinini, hati vuga ngo mwana egaye, hati nubwo namwishurira, hati ntacyo byahindura, hati ntacyo byatanga, hati ariko nemora, hati itanze ubwenge. Hati Salomo yasabye ubwenge, hati Imana iramubuha. Hati kuko mama, hati nawe wasabye ubwenge mu bana, hati akira ubwenge. Dayimoni wakurahuye ubwenge bw'abana, Imana irabugaruye. Topene mayigrome, hati kase mayigrome, n'Uwiteka Imana ivuganye namwe. Amina, sante, urakoze, urakarama. Witwa Imana ishobora byose, witwa Imana ikomeye, witwa Imana ivuga bikaba, urategeka bigakomera, ukuraho imitabayine, ibitego by'umwanzi, uratene mayigayi, urasenya, ugatwika, ugakongora nk'Imana. Turahamagara Imana tawobe mayigayi mo watakobe payiwaza gome fore wazagayi. Uri Imana de shayini rezevekire de shayini mando de kire de rayi atakanse mayigrome mando ekasoma hayiwada kwara bri haro ata adi ege hayiwaza again hatikoze mayigrome. Hati Imana de shayini, hati nimwumve, hati ndi Imana yanyu, hati ni minigrere, hati hari icyo Imana ikoze, hati nanze amahoro, hati nanze umunezero, hati nanze ibyishimo no otayabiri hayiwaza kowa yabini ha watakowa hayawaza kuwa rabini. Hati nawe, hati wazinzwe, hati umaze igihe mu icupa, hati Imana igukuyemo. Dore waterewe uve birapfa, dore urasabwa birapfa, fiyaso baramufunga, umaze igihe kirekire urira, harawaza kwa yabini, atakira kongera guseka. Hati niko Imana ivuze toweni mayigandeho hayiwaza gome meni gome ati kwasikanse mayigande. Hati nawe umaze igihe kinini urira, ati waririye ku buriri, ati ndetse kurira biranga, ati amarira arahora, ati hari icyo Imana igukorera. Ndakumva papa, ati mando ya sika, ati hari ikintu Imana ikoze, ati ndabarengeye bwoko, ati yemwe torero, ati nimube maso, ati umuntu wese ati unyizeye, ati naho yaba yarapfuye atazongera abeho. Ati niko Imana ivuze tamene grere. Amina, sante, turagushimiye Mana, witwa Imana ishoboye, witwa Imana ikora. Turaguhamagaye Mana ganza, rengera abasore, rengera abasore Mana, bararemerewe, baragrasa mayigore, barakora bikanga, bashaka n'ibyemere, ariko ndasenze garura agaciro, rengera abasore, senze isengesho ry'abasore, rengera abasore Mana, bahene mayigrome, baha uburenganzira, baha agaciro, bagarura icyubahiro. Abasore ndabasengeye Mana, batabare, tabara abasore Mana, amakofe yabo yambaye ubusa, nta kintu bafite Mana dekayi mayigome fomine. Abasore menegrayi mu ikofi zabo nta kintu kirimo. Rengera abasore, rengera abasore, rengera abasore Mana dekayini mango benevobe. Abasore barengere, nta kintu bafite mu ikofi zabo, batabare Mana, tabara abasore Mana, tabara abasore Mana, ikofi zabo zambaye ubusa Mana, batabare Mana, batabare Mana, batabare Mana, batabare, tabara abasore Mana, tabara abasore Mana. Urakoze kubatabaye, urakoze kubarengeye. Tabara ababyeyi Mana, tabara ababyeyi Mana, ngarura agaciro k'ababyeyi, ngarura agaciro k'ababyeyi, ngarura agaciro k'ababyeyi, abari mu Rwanda, abari mu Burundi, abari muri Kenya, abari Tanzania, abari mu Bugande Mana, ndabasengeye, bagirire neza, batabare, bahagarareho, barengere Imana, ubatabare Imana, ubasubize, ubarego aya wasikwa Mana, batabare, rengera abakobwa, abakobwa bashatse bagira finari kugira ngo urugo rwemere, byageraho bigahagarara, abasabwe, abateretwaga zarahagaze, bagarura agaciro Mana, bagirire neza, rezegere sasema. Abagore bari kurira mu ngo zabo, ibintu byabacanze, ibintu byabayobeye, bahagarareho, bate kaso mayika mayigome famini Mana de sasoma, kuri ikintu gikomeye ugaragare mwana mu ruhande rw'abamama, kureho impanuka uyu mwaka abantu babobeho, ukureho amakuba, ukureho ibyago, kureho inzitane ekaya bifo heregrere shayini mando ya sikayabini mayigrome famini tado ekaye, ugira ikintu ukora, urakoze, urakarama Yesu, amen. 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 Murakoze. Urakoze Rob. Palance Rodrigue. Urakoze cyane kuba udusengeye. Yego. Imana ishimwe. Imana ishimwe cyane. Ndagira ngo rero, Prophet Samusoni, abantu bakubona ku zihe mbuga? Abatarakubona bakubona ku zihe mbuga, bakubona ku zihe nomero, ku buryo bakuvugisha bakakubwira ibibazo bafite, ukaba wabasengera? Hari abantu benshi bafite ibibazo bitandukanye, babuze ahantu wenda umuntu yaza akabasengera, akaba yabafasha muri ibyo bibazo byabo. Umuntu yakubona ku yihe nomero, ku buryo umuntu yaguhamagara akakubona? Yego. Urakoze cyane. Kandi rezalome langra adrome Brian Heva Gomen, Imana de Post wizima, Imana itugirire neza, turafashijwe. Eransa bonge ekiri migrom. Hanyuma ntabwo twava hano tudasomye ijambo ry'Imana. Abantu benshi, hari abantu bakizwa n'ubuhanuzi ndetse n'ijambo ndetse n'indirimbo, ariko reka tuze gusoma ijambo ry'Imana rigaragara muri Zaburi ya 20 ku murongo wa mbere. Haravuze ngo zaburi yahimbiwe umutware w'abaririmbyi, ni iya Dawidi. Haravuze kabiri, haravuze ngo: "Uwiteka akumvire ku munsi w'amakuba, no ku munsi w'ibyago, izina ry'Imana ya Yakobo rigushyire hejuru, ikoherereze gutabarwa kuva ahera h'urusengero, iguhe imbaraga ziva i Siyoni." Hanyuma kandi aravuze ngo: "Yibuke amaturo yawe yose, hanyuma yemere ibitambo byawe byokejwe." Gatanu aravuze ngo: "Iguhe icyo umutima wawe wifuza, iguhe icyo umutima wawe ushaka, isohoze inama zawe zose. Tuzaririmbishwa impundu n'agakiza kawe, kandi ku bw'izina ry'Imana tuzerekana amabendera yacu. Uwiteka asohoza ibyo yasabye byose." Hanyuma aravuze karindwi, aravuze ngo: "Noneho menye ko Uwiteka akiza uwo yasize." Hanyuma aravuze ngo: "Azagusubiza ari mu ijuru rye ryera." Ntabwo ari ngombwa ko aza mu Rwanda. Aravuze ngo: "Azamusubirisha imbaraga zikiza z'ukuboko kwe kw'iburyo." Umunani aravuze ngo: "Bamwe biringira amagare, abandi bakiringira amafarashi, ariko twebweho tuzavuga izina ry'Imana yacu. Barunama baragwa, ariko twebweho turahaguruka turema. Uwiteka akiza umwami, kandi adusubize uko tumwambaje." Amen. Reka twikereze tuvuge ngo amen. Amen. Hanyuma aya ijambo aravuga ngo: "Uwiteka akumvire ku munsi w'amakuba n'uw'ibyago." Yego. Yego. Birashoboka ko wanko wawe batakumvira, birashoboka ko imiryango yaguta, birashoboka ko abantu batakumva gusenga kwawe, birashoboka ko batakumva ikiri kubasaba, ariko ijambo riravuze ngo: "Uwiteka akumvire ku munsi w'amakuba n'uw'iki? N'uw'ibyago." Hanyuma akaba aravuze ngo: "Ikoreze gutabarwa kuva ahera." Hari igihe wizera ko ugutabarwa kwava mu kazi wasinye kontara. Birashoboka ko gutabarwa kwawe wakumva ko kuva uri muri Amerika, baravuga ko wakumva ko kuri muri Canada, ariko Imana ikoreze gutabarwa kuva ahera. Ndavuze ngo ni ukuva ahera, aho abantu barananirwa. Ariko gatatu aravuze ngo: "Ikoreze gutabarwa kuva ahera urusengero, iguhe imbaraga ziva Siyoni." Hari igihe imbaraga ku muntu zirangira, hari igihe urangira ku mbaraga, kumva nta mbaraga ufite, kumva wacitse intege, ukabona nta gisubizo, ariko ikohereze gutabarwa. Hanyuma kane aravuze ngo: "Yibuke amaturo." Niba warafashije abakene, niba waragaburiye indushyi, niba waratuye amaturo, Imana ibyibuke, ntabwo ijya yibagirwa. Gatanu aravuze ngo: "Iguhe icyo umutima." Hari ikintu imitima uba wifuza. Hari igihe umuntu yifuza kurongorwa, hari igihe umuntu yifuza gushaka, hari igihe umuntu yifuza kujya kurangura hanze, Dubayi, mu Bushinwa n'ahandi, hari igihe umuntu yifuza gukorera amatewusi, hari igihe umuntu yifuza abakiriya muri hano mu isoko rya Nyarugenge. Imana ikwereze gutabarwa kuva ahera. Hanyuma ega iguhe icyo umutima wawe ugira ute? Wifuza. Tuzaririmbishwa impundu n'agakiza. Agakiza k'Imana gataye mu mutima wawe, gataye mu rugo rwawe mama, gataye mu rugo rwawe papa, gataye mu mutima wawe mukobwa, gataye mu mutima wawe musore. Imana ikugirire neza. Hanyuma dorome. Hanyuma karindwi aravuze ngo: "None menye ko Uwiteka akiza uwo yasize, azamusubiza ari mu ijuru." Ntabwo ari ngombwa ko Imana imanuka, ahubwo igusubije uri mu ijuru, mu izina rya Yesu. Hanyuma umunani yavuze ngo: "Bamwe biringira amagare." Ntabwo nzi umuntu wiringiye. Ushobora kuba waringira amafaranga ari kuri konti, wakwiringira amashuri wize, wakwiringira domayi ama aregrome imisa, wakwiringira amasambu, wakwiringira kamera, wakwiringira telefone yawe, wakwiringira fiancée, ariko ntugire ikintu wiringira, wiringira Uwiteka wenyine. Imana ibahe umugisha. Amen. Mana yacu, Mana yera, turagushimiye, turaguhimbaje. Mwami Yesu, dusengeye imitima. Bamwe biringira amagare, abandi bakiringira amafarashi, ariko niyo duhanze amaso, niyo twiringiye. Urakoze ko aricyo ukoze mu izina rya Yesu, amen. Hanyuma nk'uko wabivuze, reka nange nomero 078, abantu baraza no kwibona muri comment, 0783927285, 0783997785. Yesu abamugisha. Prophète Samson Chombo Chagwana, igikoresho cy'umwami. Ndabakunda, Yesu abamugisha. Wewe udukurikirana, respect, wubahwe, uri uw'agaciro, amen.